Batema ibiti. Ewe, amasasu yanciranye n'abari abatama turi kurwana nabo banjana imbunda. Ubu ndafise inkoni, ni ukubahuragura gusa. Kandi urabizi, inkoni ntabwo yakubita umuntu ufise imbunda, yoca aguha nyoko mutamu. Nta n'umwe uri kuranyumva. Yego, nibo ca mawe hambirwa. Banje kubasuhuza, nizere ko mumeze neza, ndihanganisha n'abatameze neza. Niba ukunda ka kajwi ariko ukaba utari wabona isura ye ya nyayo, ndagira ngo nkurarikire ino video, kuko bigoranye cyane twaje kubona isura ye muri video, nubwo abatabyifuza aho igiye kugaragara ahita ahakatinga, ariko twaje guhura na video ye aho yibagiwe gukatinga, biza kuba ngombwa ko tubona isura ye. Ndagusaba kubanza gukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubane umunsi ku munsi, hanyuma urebe video hagati, uraza kuza gusangamo isura ya ka kajwi. Tumuvuze Ndayishimiye Gadi, turamuvuze. Komera cyane, komera, komera. Ikindi kibazo, hasigaye bingahe? Ni byinshi, ariko kabyinshi. Soma bibiri. Ese ka kajwi we, ubona tuzakomeza gukunda ingegera tutazi? Watweretse isura yawe. Ibyo nabivuze, nzabiyereka ari uko mbishaka. Hari ikindi? Ibindi byagiye bigaruka bisa ngo uzatwiyereke isura yawe, ngo ufite imyaka ingahe, ngo ka kajwi w'agatanazi, ngo wewe ngegera uzampa akazi, wangegera wenda kwemera ujya urya ibyana ura umuceri. Turashaka ko uzadukorera videwo uri kurya umuceri mubisi se. Umubisi, umutetsi, nzayikura ndi kurya umuceri uhiye. Icyiza uzarya umuceri. N'utetse byose bivangavanga. Sawa rero, mwakoze kubana nanjye, nizere ko twasubije ibibazo byanyu. Ubwo tuzagaruka ikindi gihe. Ubwo rero mukore subscribe cyangwa mubireke, simbinginga. Nyine gahanga gusa ko nihishe muri kumbona utwe urakajya ubugayi komambutse hajya gushaka aho nihisha, ndabona aya masasu ashyushye nk'akabenzi ko mu Kamenge. Ingegera impaye mama, ndakese. Uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika, turacyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba, amaze guteka.